Zabulisia. Imana yacu ikomeze ihabwe icyubahiro ikomeje kubana natwe muri ibi bihe byo gusenga mu materaniro ya mu gitondo. Imana nishimye. Ejo twashoje tubonye ibuye rimanutse ryikubita ku gishushanyo cyari gihagaze imbere y'umwami Nebukadineza, rirangije riragishwanyaguza ngo rigihindura nk'ahantu bahurira mu gihe cy'iki, umuyaga uraza utumura bya bintu, ibuye rirakura ryuzura isi. Yesu ashimwe cyane. Uko niko twabonye ko ari Yesu ufite imbaraga zo kwikubita ku bishushanyo Satani yaremye imbere yacu biduteye ubwoba, Yesu akabimenagura, twarangiza tukagubwa neza. Tubona ko iyo Yesu amaze kubimenagura, icyubahiro kimugarukira kugeza isi yose ikamenya ko ari umwami ufite imbaraga. Yesu ahabwa icyubahiro. Twabonye ko ari ubuhanuzi bwerekana ubutwari bwa Yesu, ubujya azakuraho ubwami bwose bwabayeho, ubwami bwe akaba ari bwo butegeka bukaganza, akaba ari bwo bwami butazigera buvaho, buzahoraho ibihe byose. Imana nihabwa icyubahiro. Ngo turajya kure turongera twivugira ibuye ryacu twahawe
umugaragu w'Imana Petero we yaravuze ngo nimumwegere niwe buye rizima nta wundi dufite kwegera. Buriya Petero yajyaga amuvuga neza, yari yaramusobanukiwe, yigeze amubwira umunsi umwe ati twakuvaho tukajya hehe. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli ibice 17, turasoma umurongo wa 49. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 17, umurongo wa 49, ni page 276 mu isezerano ya kera. Urahasanga igitabo cya Samweli cya mbere ibice 17, umurongo wa 49. Reka dusome. Haranditse ngo Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirekera. Ariko coro umufilisitiya mu gahanga ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Reka tuyisubiremo. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirekera. Ariko coro umufilisitiya mu gahanga ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Icyubahiro nikibi cy'Uwiteka. Imana ni ishimwe. Reka mvuge gato kuri Dawidi kugira ngo dusobanure ubutwari bw'ibuye, tuvuge imbaraga ziri buye. Yesu ashimwe cyane. Dawidi ni umuhungu w'umugabo witwa Yesayi. Dawidi akaba yari umwe mu bana be, akaba ari umwana wakoraga umurimo mwiza yahawe na se wo kuragira intama za se. Abandi iyo usomye inkuru zerekana ko babaga mu gisirikare cya Sawuli, ariko Dawidi we yabaga mu ishyamba aragiye intama. Hanyuma umwuka w'Imana ugera ku mugaragu w'Imana Samweli, Imana imubwira ko yabonye umuntu mu Bisirayeli ufite umutima umeze uko ishaka, imubwira ko yuzuza ihembe amavuta akajya kumwimikisha amavuta kugira ngo uwo muntu azayobore Abisirayeli. Yesu ashimwe. Ikintu nakibajijeho, Imana itangiye gushaka umuntu uzayobora Abisirayeli, kandi hari undi muntu urimo kubayobora witwa Sawuli. Twibukiranye ko Sawuli kuba arimo ayobora Abisirayeli ntabwo byaturutse mu bushake bw'Imana, byari byaraturutse ku bushake bw'abantu basaba Imana umwami. Imana ibahereza umwami ariko bitavuye kuri yo. Nakoze ubushakashatsi soma muri Bibiliya, mbona ko uko byagenda kose, niyo Sawuli aza kwitwara neza, niyo Sawuli yagombaga kumvira Imana, Sawuli yagombaga kuzava kuri iriya ngoma byanga bikunda. Impamvu ya mbere yagombaga gutuma Sawuli ava kuri iriya ngoma, Sawuli yari umubenjamini. Icyo cyonyine kuba ari umubenjamini ntikimwemerera kuba umwami w'Abisirayeli. Kubera iki? Igihe Yakobo yahaga abana be umurage,
ageze kuri Benjamini yaravuze ngo Benjamini nisega itanyagura ikajya umuhivu. Yesu atugirire neza. Ariko ageze kuri Yuda aravuga ngo Yuda ngo ameze nk'icyana cy'intare, aravuga ngo inkoni y'ubutware izaba ku bitugu bye, aravuga ngo bakuru be bose na barumuna be ngo bazamupfukamira ngo ubwami bwa Yuda ngo ntabwo buzigera burangira. Bivuga iki? Igihe Yakobo yahanuraga yerekanye ko ubwami ari ubw'Abayuda. Kuko Abisirayeli basabye Imana umwami, Imana itarabitegura, Imana itarabyemeza, bituma Imana isa n'iyarangije kugira ngo ijye gushaka Umuyuda, ibanza gushyiraho Umubenjamini. Umubenjamini igihe yicaye ku ntebe, Imana itangira akazi ko gushaka Umuyuda uzayobora Abisirayeli. Aleluya. Bivuze iki rero? Bivuze ko hari igihe aba Benjamini bajya bicara mu mwanya wa Yuda, iyo Imana igitunganya Yuda. Mvuze ikintu gikomeye. Iyo Imana ikiri gutunganya Yuda, ikiri gushaka Yuda, Benjamini aba yicaye. Benjamini aba ari kuyobora. Benjamini aba ari gutegeka. Ariko Benjamini yategeka atategeka. Imana ibiri gushaka Umuyuda ukwiye kwicara ku ntebe ye ya nyayo. Haleluya. Mureke mbivuge neza. Yego waka. Imana iguhagurutse Umubenjamini wicaye ku ntebe yawe. Ihagurutse Umubenjamini wicaye aho wakabaye. Imana nitugirire neza. Ikintu cya kabiri cyatumaga Sawuli iriya ngoma agomba kuyibaho byanga bikunda, igihe Sawuli yimikwaga, Imana yakoresheje uburyo bwo kwiyaranja itabihaye agaciro, ibwira Samweli ngo jyana imperezo yawe umusukeho amavuta. Ariko kuri Dawidi yaramubwiye ngo uzuze ihembe ryawe. Amina. Amavuta avuye mu ihembe n'amavuta avuye mu mperezo, ayo mavuta aratandukanye. Imperezo ni ikintu kiraho kibonetse cyose, ariko ihembe ntabwo rishobora kuboneka hatabonetse ikintu cyavuye amaraso. Mu yandi magambo, ubwami bwa Dawidi bwari bwubakiye ku gitambo cy'amaraso, niyo mpamvu butagombaga kurangira. Ibi bivuze iki rero? Bivuze ko natwe agakiza dufite ntigashobora guteshwa agaciro. Kubera iki? Cyubakiye ku wamennye amaraso, haleluya, ayava ku bwacu. Aka kantu iyo ndavuze numva kanejeje. Ni iki kinezeza? Ndashima Imana ko Imana yacu ari umubyeyi. Yarabyaye irangije kugira ngo tugire agaciro, kugira ngo tugire ijambo, itanga umwana wayo, umwana wayo amena amaraso, agakiza karaboneka, ariko kaboneka kubakiye ku maraso. Noneho shitani nawe ugire ngo atange, shitani agira ibyago atanga n'ingumba. Ayiwe data we, umugabo muntu mwicaranye ngo humura shitani ntabyara. Nimumbwire nta kibazo, mumbwire ngo humura shitani ntabyara, niyo mahirwe dufite, Imana yacu yarabyaye iduha umwana wayo, shitani yabuze icyo atanga. Niyo mpamvu dufite intsinzi ihoraho igihe cyose. Hari undi gusa ndavuge ngo amina. Amina. Imana yohereza Samweli ngo ajye kureba mu rugo rwo kwa Yesayi umuntu ishaka kwimika, ngo Samweli ajyayo, ngo agezeyo ngo bamuzanira abana ba Yesayi bose, ngo babazana ku murongo, ngo akajya bitegereza hakabareba uwo abonye akagira ngo niwe, ngo yajya gusuka amavuta Imana toya. Ibi ngibi nabyo byambwiye iki? Byambwiye yuko umugisha wawe nta wawukoraho. Umugisha wawe uragutegereza, umugisha wawe urakurindira, icyawe nta wagikoraho. Yesu ahamye icyubahiro.
ngo kugeza igihe umugaragu w'Imana amubaje ati sobanurira ko mbona amavuta yanze ko mbona Imana yambujije kuyasuka wambwira niba hari undi mwana ufite aramubwira ngo mfite umwe ariko ari mu ishyamba aramubwira ati niba ari mu ishyamba rero reka twumvikane nta kurya nta kunywa uwo atarahagera Yesu ashimwe akantu kanejeje ni akahe rero icyo gihe nta telefone zari ziriho ngo barohereza Dawidi message nta WhatsApp yari iriho ngo barasapinga kugira ngo Dawidi bamuhamagare azi birasaba umusore umaze iminsi mu gihugu arya anywa ufite ibibaraga byo kwihuta ajye guhamagara Dawidi ajye kumushaka mu ishyamba kugira ngo amuzane babone ukuntu bene se barya kuko atarahagera ntabwo bari bareba umusore ushabutse arirukanka azenguruka ishyamba ashaka Dawidi awamugereyeho aramubwira ati mu rugo havutse ikibazo bavuze ko nta kurya bavuze ko nta kunywa utarahagera none niba ukunda so niba ukunda bene nyoko niba ukunda umuryango wawe ihangane ugende inzara itabahitana kuko itegeko ryasohotse rivuye ku mukanwa k'umwanuzi nta kurya utarahagera nawe aramubwira tumva rero ibintu ni bibiri niba ukeneye ko njya kubatabara urasigaraho izi ntama zanjye sinzisiga zonyine urazisigara nuko bimeze kugira ngo Dawidi asohoke mu ishyamba hari ugomba gusigara aho yarari murahanyumvishe rata nari mvuze ngo Imana igushakira umuntu ugusigariraho agusigarireho nawe usohoke uve mu ishyamba Yesu ahabwe icyubahiro ariko muranyumvise nari mvuze ngo igushakira umuntu ugusigariraho nta gitangazo uzabona hatabonetse ugusigariraho ngunda kwibwirira abantu ngo iyo wataye amafaranga witotomba ku Mana ngo ibintu ngore ngo sibyo uwayatoraguye aba ari kubwira Imana turagabura n'ukuri kw'Imana uru wa mbere mu yandi magambo kugira ngo uturi Kigali hari utuye Kigali ugomba kumanuka nuko bimeze ibibanza byarashe ariko nari mvuze ratanguhagira umuntu ugusigariraho kugira ngo uve mu rugo nawe ujye mu kazi hari ugomba kuva mu kazi agahita nawe aza mu rugo nari mvuze ngo hagire umuntu ugira gute sawa kugira ngo Dawidi bamusigariraho arahaguruka ngo aragenda ngo agihinguka naratangaye ngo Samweli amwitegereje abandi bana bose bazaga ari Yesayi bamwereka ati uyu ni uwanjye uyu ni uwanjye uyu ni uwanjye ngo ariko Dawidi agihinguka ngo Samweli amwitegereje haleluya ngo amubonaho ibintu bitatu ngo yari umuhungu w'inzobe ngo w'uburanga ngo w'igikundiro nani shime cyane ngubwira ngo akiri mu ishyamba ibyo bintu bitatu ntibyigeze bigaragara ariko umunsi yasohotse mu ishyamba ubwiza bwe bwaragaragaye icyamba Imana ikagusohora ahandi Satani yaguhishe nawe ubwiza bwawe bukagaragara yewe Yesu we ikusohora ahantu muri iryo shyamba kuko ubwiza wagira ubwenge wagira ubumenyi wagira uri mu ishyamba nta gaciro buhabwa ariko iyo usohotse mu ishyamba bihita bisobanuka uko niko Salomo yavuze yaravuze ngo dore ndirabura ariko ndi mwiza avuga ngo ariko hari igihe muzamenya iyo ndiwe maze kwiyambura ngo agisohoka mu ishyamba ijwi rivugira mu matwi ya Samweli riramubwira ngo none ahaguruka umusukeho amavuta
yewe we abandi bahamirijwe na se ntibagira gaciro ariko ijwi ry'Imana rihamiriza Dawidi narimbuze ngo Imana iguhamirize aho abandi bataguhamiriza ayiwe ngo amusukaho amavuta imbere y'abakuru be Imana ishimwe ndashimye Imana buriya buri muntu yasagira abakuru be igusukira amavuta imbere y'abakuru bawe hakurikiraho igikorwa cyitwa kurya rero kuko yari amaze iminsi ari mu ishyamba arya imyembe idahiye amapera adahiye za kaperi bego nawe urabyumva ibibazo yari afite ngo abone ameza amuteretse imbere hariho inyama ikaranze itageze mu mazi ngo akubite ifiriti iri kuyaga hariya ngo arebe salade kurya biramunanira ubundi reka mbabwire inzara izana kavuyo ariko inzara itinya ibiryo inzara itinya ibiryo ndihagira uzakubeshya iyo ufite igihumbi mu mufuka ntushobora gusonza ariko utagifite kurya saa kumi n'imwe ngo abone ibiryo kurya biramunanira ahita atangira kuzamura zaburi aravuga ngo Uwiteka we undeguriye ameza imbere y'abanzi banjye nari mvuze ngo Imana imitegurire ameza imbere y'abanzi bawe imitegurire icyubahiro imbere y'abagusuzuguye imitegurire umunezero imbere y'abawukuteguriye Mana we yo habwe icyubahiro umwami w'abantu amaze kurya no gusuka amavuta asubira mu ishyamba Yesu ashimwe mu ishyamba ntabwo yasubiye weruka Imana imwanze ahubwo mu ishyamba yasubiye yo kugira ngo Imana isuzume niba amavuta yakoze iyo tumaze gusuka amavuta twinjira mu rugamba rutupima niba amavuta yakoze akimara gusuka amavuta nibwo yishinda hare n'idubu Imana ibonye urugamba rurangije aramubwira ngo mwana wanjye ikose rirarangiye soho kuve mu ishyamba ngo ohereze kwa Sawuli ngo hatere umugabo w'umufilisitiya ngo witwaga Goliyati aka kandi uko karaneje urugamba rw'abisiraheli n'abafilisitiya rwari rumaze imyaka myinshi barwana igitondo n'ikigoroba bigera igihe kubera urugamba barwana igihe kirekire no imbaraga zijya kungana bari banganye n'imbaraga kwanza kuko barwanye igihe kinini hatabone kutsinda undi ubundi iyo urugamba rubanye n'igihe kirekire ugaraga ukamenya uburyo bwo kururwana iyo urugamba rubaye igihe kirekire ugeraho ukarumenyera mundakubwira abantu ngo iyo ugize ibigeragezo bikakubana byinshi kuko utindana nabyo ni kugenda ubimenyera kugera igihe abantu batazanamenya ko ubifite muranyumvise kundi iyo urugamba ubanye na rw'igiheke utwigira tekiniki ubu ngubu nahuye n'intambara mbura n'ibigeragezo mbitaniga tekinike yabyo iyo ushonje udafite ibiryo tekiniki bya saa cyenda iyo urya saa cyenda nta mushyitsi ushobora kumenya ko ufite inzara iwawe agira ngo wabuze akanya ko guteka kumburi kurya gonge niki kuko ndi wajya saa cyenda ngo umuntu agusabe n'ibya nijoro nawe aba ari umunyamahanga ubwo rero imitekinike yo kubana n'inzara iyo ufite ipata rimwe tekinike ni ugutaha kare ukarara ukameshe mu gitondo bakagira ngo niga ngo nagasheshe waguze kumbi ni kamwe wigirira mbese iyo ufite umuntu utera amahane iyo ateye amahane uraseka abantu ntibamenye yuko muri gushwana bakagira ngo muri guseka wowe wiga tekinike yo kubana n'ikigeragezo ntihagire umenya ko gihari none abafilisitiya kubera igihe barwanye n'abisiraheli bageraho baramenyerana bigera igihe ntawe ugitinya undi bigera igihe bajya bahana na ka konji bakavuga ati kuri iyi tariki nibwo tuzahura muzitegure turwane ngo bagiraga iminsi yo kurwana bakagira iminsi yo gutongana none hakambega baramenyerana haza kuva iki kibazo gikomeye rero mu bafilisitiya ngo havukamo indi ndwara y'umunyembaraga yitwa Goliyati hari igihe kigera mu bigeragezo wari umenyereye mu bigeragezo wari wararangije kwakira
mubigeragezo wari wumva ubifite nacyo bitwaye wararangije kubiprogramma neza uvuga ati ndabize zo nzakubitwa niba zo nzakubitwa rero birasaba ngo mbinge mbigenze ute mbega ubizi neza imibare warayibaza muri bya bibazo hagahita havuka mikindi sasa rero data we reba nawe kuba ufite malaria muri malaria agaturukamo na kanseri urumva bibaye ikindi kibazo kandi ngicaturutsemo cyaza ari kinyembaraga ngo bituma abisiraheli bose bacogora ngo barananirwa ngo barangije bigira inama buri muntu wese acukura umwobo ngo kujya yihishamo ngo maze Goliyati nawe agahaguruka ngo yahaguruka abisiraheli bose bagahita bamanuka bakajya mu mwobo Dawidi ise amwohereza ngo amuzanire amakuru ku rugamba ibyago bya Dawidi umunsi yagezayo yasanze ari wo munsi Goliyati yaje kwigararanga asanga abandi bose bari mu myobo wagira ikibazo na asanga nda mwobo yatukuye kuko nibwo akihaje abandi bose bajya mu mwobo Dawidi asigara ahagaze guhagarara kwa Dawidi bituma yumva neza amagambo ava mu kanwa ka Goliyati hari amagambo Goliyati yavugaga abisiraheli ntibayamenye kuko bari mu mwobo ariko kuko badafite umwobo bituma amenya neza ibyo Goliyati arimo avuga Yesu ashimwe umva amagambo Goliyati yavugaga Goliyati yakoze ikosa ntiyamenye ikindi akoze yaravuze ngo mwabisiraheli niba muri mwe harimo umugabo bivuga ko ngo nta mugabo urimo yabasuzuguye niba muri mwe harimo umugabo kandi ubwo ndago naje gutukana muri iki gitondo niba umuntu avuze ngo niba uri umugabo hari ikindi yakwise cyo aravuga ati mwitwaranye mumwe aze turwane ni mwice mwese muraba abagaragu bacu nange nanyice abafilisitiya bose bahita babakorera abafilisitiya kuko bemeraga Goliyati baravuga ati yego mu bisirayeli habura n'umwe ubyemeza ariko igihe Goliyati yavugaga yakoze ikosa rikomeye irihe yatutse imana y'abisirayeli atuka n'ubwoko bw'abisirayeli Dawidi yumvise atutse ayo magambo ahita abaza abantu ngo uriya muntu yarakebwe basanga ntabwo yakebwe avuga ati nshingiye patakebwe namwica reka mvugane nawe umuntu utarakebwe uwo mudahurira mu yitabye uwo mudahurira kwigabura uwo mudahurira mu masengesho icyo yaba ari cyo cyose ntazagutera ubwoba utarakebwe narimbuze ngo umuntu utarakebwe ntakagukange nigeze mbabwira ijambo rikomeye ndavuga ngo nganda atatu y'iturufu igihe ikaba ikibwana kitari iturufu murangije ntuzakangwe n'umuntu mudahurira mu masengesho ntuzakangwe n'umuntu imana itavuzeho niba imana yarakuvuzeho utaravuzeho n'imana ntakagutera ubwoba ikintu cyatumye haleluya Dawidi yizere yamenye ko atakebwe aravuga turiya ndamwica Dawidi bamujyana kwa Sawuli Sawuli amubwira ngo Goliyati ndi wamushobora aramubwira turetse nawe n'intare nararishe n'idubu nayarishe none niba muhakana ko ntabikora munyemerere ibintu nakoze mudahari mumba kanya mbikore murebe kundi iki kibazo dufite ibintu ariko twabikoze abantu badahari ibintu imana yadushyizemo nitwemerere baduhakanye tubigaragaza aho barebe maze turebe abantu bakubwira ngo uzane uburambe ku kazi bakaguhereza bakareba niba kari bukunanira ayiwe data we baduhakanye batugerageze gato yo
Haleluya. Ngo Sauli yumvise ubuhamya bwa Dawidi, aravuga ati niba uyu mwana yarishe intare akaba yarishe n'idubu, simbamya ko ari imbaraga ze, ahubwo buriya ni umunyamahirwe. Reka tureke wenda amahirwe ye yatuma twicira na kiriya kigabo. Ntiyamwohereje yemera ko Dawidi yamwica, ahubwo yahamije ko uyu mwana afite amahirwe yo kwicira inyembaraga. Reka tumuhe amahirwe ngo bamukubise n'imyambaro ye, amukubise n'imyambaro ye. Dawidi ngo atere indambwe biramunana, amubwira ati umva rero nica ingara. Nari nambaye agapira, nambaye agakabutura, ntambaye inkweto, mfite inkoni. Subirana imyenda yawe. Ngo aramanuka ngo abanza ku kagezi. Hehe. Tekinike yo kwica Goliyati, tekinike yo kumukura mu mwuka, urabanza ukajya ku kagezi. Ku kagezi rero ni mu masengesho, niho twambarira imbaraga, niho Imana ivuganira natwe tekinike turakoresha. Iyo wageze ku kagezi irakubwira ati mwana wanjye cunga sana. Ngo ageze ku kagezi ngo akuramo amabuye atanu. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Goliyati yari yarapfuye kera, habura umuntu umwica. Nsubiremo iki kintu. Goliyati yari yarapfuye kera, habura umwica. Kubera iki? Mu mategeko Imana yari yarahaye Mose, amategeko agenga Abayuda n'Abisirayeli, harimo itegeko rivuga ngo umuntu uzatuka umwami agatuka Imana, agatuka ubwoko bw'Uwiteka, azicishwa amabuye. Abisiraheli ntibamenye iryo tegeko. Iyo bajyaga kurwana na Goliyati bajyanaga intwaro, kandi Goliyati ijuru ryarangije kumukatira urwo gupfa, ariko rikata ko agomba kwicishwa amabuye ngimbwa. Noneho bo bajya kurwana nawe bakajyana inkota, Imana ikababona mu bugingo igahita ibatera ubwoba bakiruka, kuko muri bo habuze ubwira iyarekwa ngo amenye igihano kigiye kwica Goliyati ko agomba kwicwa n'ibuye. Nari mvuze rero ubungiri uwo muntu mwicaranye ngo Goliyati wawe yakatiye urwo gupfa kera. Hari igihe Goliyati amara iminsi yivuga iwawe, akamara iminsi yizamura iwawe, kumbe yararangije gukatirwa. Narivuze ngo humura, uwo Goliyati uri iwawe yarakatiwe, ahubwo uyu munsi turamuhitamo. Haleluya. Ngo ageze ku kagezi akuramo amabuye atanu, ngo ayashyira mu mvumba ye, ngo atwara ingoni, ngo aragenda ageze imbere ya Goliyati. Goliyati akajya ashaka ko bagiye kurwana akamubura, agasimbuka akamubura, kuko Dawidi angana atya Goliyati ageza ati ariko mwabuze umugabo. Dawidi ati ndi hano. Ati uri he? Ni njyewe. Ati babuze umugabo none bazanye uruhinja. Ati rekaga. Ati njye ndi umuntu w'umugabo. Aramubwira ati ni wowe ushaka gupanga kubagira ibisiga. Bati reka da. Dawidi aramubwira, amubwira ijambo rikomeye ati turarinda turwana, si njye nawe dupfike, njyewe ndwana nawe, si hari icyo wankoze? Urarwana n'Uwiteka wasuzuguye. Ariko Mana kadusenge, ntabwo njye ntacyo dupfa, rwana n'Uwiteka wahanganye nawe. Uwo wasuzuguye mwibonanire, naho njyewe si turarwana, ubundi urabona ngo ushoboye? Dawidi ati noneho Goliyati ati noneho Uwiteka naze duhangane na nkwereke. Ngo igihe cya Goliyati kiri kwitegura ngo gitegereje uwo barwana, kibona Dawidi ntabwo ari kwataka. Kandi koko nta mpamvu yo kwataka, kuko Dawidi nta bibazo afitanye na Goliyati. Ngo abakabakabye mu mvumba ye akuramo ibuye arishyira mu murwumetse atangira kuzunguza.
Nono muna ambara Goliath yarwaye iyo kuzunguza ntinyigeza ahura nayo yaramenyereye gutera amacumu gutera ingota n'ubwa mbere yagiye kurwana n'umuntu utamwegereye none abona kana kari muzunguza uko akazunguza iyi tekinike ni yahera mbwire mwene se ngo tugira tekinike abazimu batazi haleluya tujya tugira tekinike abazimu batamenya abarozi baratwataka aho guhangana nabo tugapfukama iyi tekinike ntibayizi nari mvuze ngo tugira tekinike batamenyereye we aho umuntu aguhiga aho kurwana nawe ukigira akanyarira iyi tekinike ntayazi kuvuga ati iyi tekinike ni iyi kumbi nawe umwe n'ababwiriwe atumva wabuyewe rero uriya mugabo yaragusuzugura urabizi urabizi kandi ko ndamushobora ariko wowe uramushoboye utikura mu gitwe ukwita akaguru aho utikura hose icyo nshaka ni uko umurangiza ngo arangije yohereza ibuye nari mvuze ngo muri icyo kibazo ohereza ibuye oherezayo Yesu oherezayo Yesu kiri imbere yawe ntabwo yishoboye oherezayo Yesu ngo ryabuye ngo arikubita mu gahanga ka Goliyati umva ijambo riryoshye ngo rirangije ririnjira nari mvuze ngo ibuye rigiye kwinjira muri icyo kibazo Kristo agiye kucyinjiramo tumaze iminsi cyaragutesheje umutwe agiye kugiseseramo acyinjiramo ijambo rya kabiri ngo Goliyati yitura hasi ngo ariko agwa hasi yubamye niba ibuye ryarakubise mu gahanga yagombaga kugwa agaramye ariko iri buye ryafashe Goliyati riramukaraga nari mvuze ngo Yesu abikarage abikarage bitukaruriye amaso birakureba abikarage ngo kiba kibazo ngo arirukanga ahita agikandagira hejuru ngo afate ingota yacyo agikata igihanga ngo amare gukata igihanga igihanga aragiterura akinyurana muri karitsiye nari mvuze ngo Imana itwemerere igihanga cya Goliyati yaduteye ubwoba tukizengurukana aho twasuzuguriwe tukizengurukana aho twababariye Pastor Dominique enda dusengera Imana enda dusengera Imana iduhe igihanga cya Goliyati tukinyurane muri karitsiye iyaremye ijuru n'isi bambere umugisha n'ibuye rya gishobora ndabi turagushimiye uwiteka marigira neza ku ijambo ryawe muri kino gitondo tugushimiye kuri Imana y'abanyamako amaboko akomeye cyane intambara duhura nazo hano mu isi ntabwo twazirwana ngo tuzishobore ahubwo amaboko yawe no guhagarara ku bantu bawe ni wowe unesha intambara tukabona utsinzi warwanya intambara nyinshi tubona intsinzi zikomeye warwaniriye Dawidi urwaniriye ubwoko bwawe ariko abagusuzuguye bose bahuye n'ingorane zikomeye ibidusuzugura muri kino gihe mwami turabikugabije wowe niwe urwana nabyo intsinzi dushaka uyiduheje kuko nta bintu ntambaraga dufite zo kugira ngo tube twarwana mwami Yesu wowe buye rikomeye gicengera byakengeye mu gahanga ka Goliyati ngwino ucengere mu bibazo byacu ngwino ucengere mu miryango yacu ibiturwanye twebwe ubwacu ibirwanya imiryango ibirwanya bene data ibirwanya korari ibirwanya mwami Uwiteka abakozi bawe ibiyobo byose mwami Uwiteka ngwino uhagarare ugaragare nk'intwari turagushimiye kurwara intambara nziza tugukomeye mu mashyi yuko uduhaye intsinzi ku byari bidufiteho ububasha byose uri Imana igira neza kandi Imana ikomeye ushimwe uhimbazwe icyubahiro kibi cya mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abane namwe. Ibuye rikomeye nyamara ritemewe rigasuzugurwa
nyamaruburya duhindukiye agakiza n'ubugingo ubu niryo turirimba niryo twirata uwasuzuguwe bigeza iwe na muganza byose umwami wa biswe teikama ryama wanonubuya biswe niwe butu dashira umuritira bose kuko yane sheje bose umwami wa bitwe teri kama jama wanonubuya bitwe yandikisha iby'urukundo rwe amaraso mu mitima yacu yaducunguje kwitanga uwadukunze bigeza niwe namuganza byose Teri kama Ndiyama wanonuya Bitwi ryugami Niwe mutu dashira Umuritira bose Kuko yane Sheje jose Niwe unezero wacu nuwabonishu yatweretse urukundo rwe ubwo
ulipokumana yaratoranijwe nibigigiciro cyinshi hariho ibuye rikomeye Kumana yaratoranijwe nibigigiciro cyinshi iryo buye tuvuga ni Yesu Kristo Komezaho azabakiza abahubugingo buhoraho iryo buye tuvuga ni Yesu Kristo Komezaho azabakiza abahubugingo buhoraho namwe nimwubakwe nk'amabuye mazima
Niki kidutera kugira ubwoba Dutera kugira ubwoba Kiriya gihugu tuzakigeramo Tugi imbere y'abanzi bacu Tugaragara duciye bugufi Nta mugabo bakatu Itorero ry'Imana Umwanzi Satani yagurukanye ingabo nyinshi arwanya itorero ry'Imana
nzabonayo mbega mahoro menshi atigeze kubaho tunesheje isi na satani tugeze kwa Yesu mu ijuru Kenshi muri isi Tubabazwa kenshi muri isi Ari umunsi umwe tuzayisigana Ari umunsi umwe tuzayisigana Twisangire Kristo wadukunze Tugeze kwa Yesu mwijuru Tugeze kwa Yesu mwijuru Igihugu twasezeranijwe Igihugu cya matana ubuki kizabamo abejejwe ku ijambo ry'Imana ribivuga Igihugu twasezeranijwe Igihugu cya matana ubuki kizabamo abejejwe ku ijambo ry'Imana ribivuga Abahorana mu mitima yabo inyota y'ijambo ry'Imana barwana intambara nziza yo kunesha baza suhurayo Abahorana Abahorana mu mitima yabo inyota y'ijambo ry'Imana barwana intambara nziza yo kunesha baza suhurayo Tu
tugeze kwa Yesu, tugeze kwa Yesu, Yesu.